Isabukuru nziza, umunsi mwiza w'amavuko, w'amavuko. We love you. Twaje kukubwira ko tugukunda, twaje kukubwira ko tukwifuriza imyaka myinshi yo kubaho kandi unezerewe. Wese ugufite yifuza kukugumana mu muryango. Uri ingenzi, uri inkingi mu nshuti, uri umumararongo, baragukunda. Izina Teta ngo urarikwiriye. Teta kuko ufite aho utetera, teta kuko ufite inshuti, ufite abavandimwe bakwitayeho, kandi ibihe byose barahari kugira ngo bafate ukuboko ubuzima bwawe mugendane, ubuzima burusheho kugenda neza, buryohe. Imyaka yose usigaje uzabeho unezerewe. Batubwiye ngo Teta tumuzanire indabo. Turagukunda, ntacyabihindura. Turagukunda, duhora ubyibukaye, turagahora twicura tukubona mu nshuti zacu. Uryame wiyorose, urote neza.